Chita Magic. Ego ya chitarushyisiga uinseko nziza y'umusereko yazaya baruta rutoki rw'urutunda kwabaruta umuture ruhimbi niwe mvuga umunyurwa mwiza ko yanyuze imfura yazaya baruta. Mba papa we ntago tubana, sinzi feedback yiwe kuko ntago tuvugana cyane, ariko mama papa ntago tubana nyine we agaba mu Rwanda. Yego, ariko kuba hari byarahari. Muherukana ryari? Kera ndiyukana kera mfite nk'imyaka 10 nandi ikinege. Nta bidasanzwe, ndi kumwe umubyeyi n'undi batabana, ariko Imana yabishatse. Wenda icyo cyo nicyo abavandimwe bararyoha cyane, nk'uko nagira navuga ngo mfite sister tuvukana cyangwa brother. Iyo absence yarabonetse, ariko Chita Magic. Reka ngusuhuze, ndaguha ikaze, ndakwifuriza ibihe byiza, weekend nziza, ukurikiye Chita Magic aho uri hose ku isi. Icyo nkwifuriza ni ukurama, icyo nkwifuriza ni ukubaho unezerewe, kubaho umeze neza. Imana ikomeze kugirire neza wowe udukurikiye, intangiriro nziza za weekend. Niba uri no mu mibyizi, ubeho wishimye, usenge Imana uyishimire kuriho. Niba ariko nanone nabwo utameze neza, uyiture ibibazo byawe, uyiture ubuzima urimo, kandi nitugira chance mu byo dukora, opportunity cyangwa se opportunity irahenze cyane, tujye tugira courage ubundi bigende neza. Reka twakire wa musore wanya. Uraho neza Josh Ishimwe? Muraho neza umubyeyi? Umeze neza? Yego. Ubabaye umubyeyi nemere kubivuga. Ariko none ndiwe wawe wabatisimo? Yego. Ukaba uri na papa w'umwana? Arya umwana wawe yitwa? Yitwa Jile, yitwa Chita. Ufite umwana mwiza cyane, ndamukunda. Turasa. Murasa. Nuka kurusha inzobe. Ari mwiza kundusha. Kandi mwese muri singo. Turi singo. Josh, uri amahoro? Yego, turashimira. Turasa neza kweri. Mana yagukibaye. Yirwa wa mukobwa. Mumaze kuvugana? Bose barahirwa. Katoze dusenge dutangire. Reka tubaze dushimire Nyagasani mu isengesho kugira ngo tuganire dukomeye. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana ikomeye, turagushimiye, turaguhimbaje kubw'umwanya mwiza waduhaye, tukaba turi imbere y'ubwiza bwawe turi bazima twese. Turakwinginga kugira ngo ubanze wize imitima yacu, tubabarire ko turi abanyabyaha, hari ibyo tuba twagendeyemo tudashyira ubwiza bwawe, tubabarire. Turakwinginga kugira ngo utwambike imbaraga, udushoboze mwami, utwuzuze umwuka wera, ndetse no muri mwanya tugiye gukorana ikiganiro na Chita, abadukurikiranye bose kuri Chita Magic, reka mwami ubahe umugisha, kandi bigiraho bibavana n'aho bibageza, kugira ngo mwami ubu butumwa buzakwire ku isi yose, bamenye kuri Imana ikomeye kandi Imana igira neza. Byose tubyambaje mu izina ry'umwami wacu. Amen. Amen. Arakoze cyane. Ni ngombwa cyane gusenga tugashimira Imana ko tukiriho, sibyo? Ni ngombwa. Tuba tugomba kwiyambaza Imana Data. Pawulo yaravuze ngo musenge udasiba. Ijwi ryonyine twagiye, reka reka ndate Imana Data, reka mvuge ibigwi byayo, kandi nshimire ingabire y'ubuhanga n'ubwenge. Yes. Mu kanya muraje mwumve noneho harimo na guitar. Yeah. Icyo nababwira uyu musore Joshua Ishimwe cyangwa se Josh Ishimwe, ni umwe mu basore bari bahagaze neza mu muziki uyu munsi, ariko by'umwihariko gakondo akunda gusubiramo cyane cyane indirimbo zo gushimira Imana cyangwa se indirimbo tuzi nk'izo mu bitabo. Hari indirimbo yitwa Yesu Ndagukunda, nayo yarayiririmbye cyane cyane ariko muri iyi minsi agezweho cyane muri Kiliziya Gatolika, ari kuri indirimbo zo mu misa, akazirimba mu buryo bugezweho ku buryo amagambo uba uri kuyumva, ariko mu buryo bwihariye uyu
musore asohora abageni. Tijwi nk'intore kabisa araseruka. Josh reka tubanze duha abantu nimero yawe. Abantu bakeneye gukora booking mu bukwe uzaze gusohora umugeni ubaririmbire bigende neza. Ni telefone ni kangahe? Ntari nimero nkoresha ni 0781 4 7 3 6 2 ariko hari na platforms zisanzwe ari Instagram ni Josh Shimye yego hanyuma na Facebook na Twitter yego umukeneye mu bukwe bwawe umwandikire muri DM akaririmbo kajya kakuryohera gusohora umugeni nakahe eh wangu hari yitwa sine y'igitego si cyangwa arabaruta arabaruta eh nyamuyanga iravuga ngo arabaruta sine y'igitego iya kitarushyisiga uwinseko nziza y'umusereko yaza yabaruta rutoki rw'urutunda kwabaruta umuture ruhimbi niwe mvuga umunyurwa mwiza ko yanyuze imfura yaza yabaruta yes ndayikunda rimba fresh kabisa ndayikunda cyane ni ya muyango yohana bani mu mugisha hari afite inganzo nziza cyane mu bintu bijyanye no gusohora abageni gutarama gutaramira abageni ya no gutaramira abari mu gitaramo muri rusange ni umuhanga cyane Josh reka noneho twigire mu nganzo yawe Josh nk'umuhanzi Josh nk'umutaramyi nk'intore wagaze gute muri iyi minsi biragenda biragenda cyane ndashima Imana ko birimo biragenda neza mu byukuri wayoze ubivugaho dukora indirimbo za zisanzwe nyine abantu basanzwe bazi ariko tukazizana muri yanjyana nziza y'umuco ndetse tukanasubiramo mu buryo navuga kumvikanisha amagambo ndetse n'imicurangire mu by'ukuri inkori z'abarokore nk'uko zivuze ndetse nizo mu kiriziya nazo narazi ndi kuzikoraho abantu bose basengera muri kiriziya gatolika arimo na cita mwese mwese mwitegure ikintu bita indirimbo nziza zikoretse neza kandi izo mu gitabo noneho zo noneho nizo mu gitabo mana we byose ni good kabisa turimo turazikoraho tunarushaho kubisengera ngo bizagire impact yego hanyuma reka twiririmbire Yesu ndagukunda yeah ko kibi gitaramo turirimbe dutarame abazi indirimbo mu beta yari yo mu gitabo Yesu ndagukunda uri tayari Yesu ndagukunda cyane ndakwihaye nzinu kwibye byanjye binezeza mucunguzi wanjye Yesu nyir'ubuntu bwose ntabwo Yeah.
Yesu ndagukunda ndimo ndayikunda cyane ariko reka cover iryoshye cyane uryo yiririmbye kenshi kubera iki ukunda guhitamo genre y'indirimbo zo gushimira cyane nuko nubundi ngiye mu bisanzwe ndagushimira ndagushimira cyane kuko nkeka ko ibintu nahawe ari byo byinshi cyane rero ubwo nabihawe ku bw'ubuntu nkwiye no kubishimira cyane iteka ryose uko nzajya mbyibuka uko nzajya nibuka ko kuba mfite agakiza kuba nzimana ari ubuntu nagiriwe nzajya nshimira Imana byo shimira Imana kabisa nubuntu hanyuma afite iyo yakoreye cover nshya yo mu misa ari ne turaza gupining yego rwose abantu bayikunze cyane ikunze pe Imana rekanda timana inziza uranayizi cyitara rero arayizi cyane baze ugezayo kandi ngabire yubuhanga n'ubwenge ya tirire agataho ngo mu gihe utaratangira uri gucuranga nta kibazo iyi ndirimbo ari nimero kugira ngo abantu bagushake mu bukwe ni indirimbo dupinning iki pinning indirimbo nimero turashyira ndi hejuru nta kibazo reka twiririmbire akandi abantu bazanumira mu bukwe bazibuke ko mwarana na cita akemusinga ubukwe nyabona muzabyo durukana kera durukana mu bukwe bwa Simeona ingabire yego ariko ni mwaka ni we ni vuba ni mu kwa gatandatu kwa gatandatu ubu ngubu ntago bakira aba Jeanne Marie sinabo nyara batumiye twakoranye ikiganiro Simi yaryoheje ubukwe bwe rwose ni intore yaranyoheje Yesu turamusuhuje turamusuhuje ekandati manadata ekavuge bigwe byayo kandi shimire ngabire yuhanganugenge munusumbi byo ya emye urimi shusho jayo munusumbi byo ya emye urimi shusho jayo nzajya niyambaza uhoraho mu gitondo uko mbyutse nibe we nyir'ubuntu ngushimiye kuramuka marayika muri zinkwiragi juyu munsi marayika muri zinkwiragi juyu munsi oh Imana n'umuremyi wowe ngendana iteka uzumera ubutwari maze mbone gutsinda shimwe shimishaba rinzi ko ndi ririmana shimwe shimishaba rinzi ko ndi ririmana let's go reka ndatimana data reka mvuga ibigwi byayo kandi shimire ingabire yuhanga n'ubwenge munusumbi byo yaremye urimi ishusho ryayo munusumbi byo yaremye urimi ishusho ryayo ngo umuntu asumba ibyo yaremye byose kuko ari mu ishusho ry'Imana indirimbo rero abantu benshi kintu abonye bayikundiye narwo ari n'umudiho cyane ni amagambo arimo hari igitero kivuga ngo nzajya niyambaza uhoraho ngo mu gitondo ko mbyutse nkibaza nti ese cita ujye ubikora kiyambaza uhoraho ni ingenzi cyane ngo ni dawe nyiruntu ngushimiye kuramuka noneho
akongera akavuga ngo marayika murinzi nkwiragije munsi. Ni byiza ko umuntu amenya kwiragiza Imana akagiha ubuzima bwe ndetse byose byiwe, kuko buriya Imana niyo mugenga. Hanyuma turata Imana Data kuko yaturemye ikadukunda. Indirimbo isanzwe ari nziza cyane mu misa, ariko buriya mu kiliziya iyo turirimba hari ama amagambo amwe namwe tuba turi kuyamira, cyane cyane indirimbo zo mu gitabo cy'umukristo. Ugasanga indirimbo iririmbye umeze ijambo utaryumvise neza, ariko nk'indirimbo Josh yakoreye cover noneho zo ashyiramo n'umudiho gakondo. Wabitekereje gute? Njye nize mu bigo by'abihebeye Imana, nize mahame ya sikibeho, abantu bahazi kutaka butagatifu rwose niho nigaga. Ndabyibuka buri gitondo twajyaga muri mesi, byari itegeko, ariko ntago nari nzi ikiza bizangirira kano kanya. Iyo najyagayo rero najyaga numva njyewe ndiwe kuri kotima buteze numva nyine ntago na urumva siwo mbarizwa nsengera, mbarizwa muri ADPR, ariko nago ahubwo iri torero ni torero vuze ADPR. ADPR ni torero urembo ubu ngubu dusike abaho urembo hakaba paruwasi hakabaho nago bikiba. Okay, paruwasi irahari ni muri paruwasi ya Cicukiro, ariko mu itorero ryahitwa Samuduha. Ururembo rwavuyeho ese ururembo rwabagaruru ni no kuvuga ngo ni nko gufata nuzo zingahe agace kamwe duce nkatungahe bakabigira ururembo. Ni nka kwako ndi baba bagira central muri kiliziya yego ni nk'ibyo ngibyo, ariko babi ndumva bitakiriho cyane. Ubu ngubu twese buri muntu ahana barizwa aba yitwa itorero, ntago ari mu umudugudu muri paruwasi ya ni itorero rya Samuduha. Hanyuma izi ndirimbo rero najyaga nzikunda cyane cita, najyaga nzumva buri muri mese nkazumva nkazikunda nkakunda kuzumva cyane. Rero nakoze yitwa Yezu wanjye abantu nayo yego najyaga nyikunda cyane. Ndabyuka buri gitondo iyo ndirimbo najyaga nyumva kimwe n'ingireka ndati Imana Data n'izindi nyinshi mugiye kumva vuba cyane tugiye kubazanira. Urumva ni ibintu byiza pe. Iyi ndirimbo kuri YouTube channel ya Josh ishimwe mu gihe cy'iminsi 7 gusa ifite views 114,000 nonahangaha, sibyo? Commentaire zirenga 300 ni zanezerewe, ariko nk'umuhanzi ko byane kose iyo wakoze indirimbo hari cyo ubugamije. Wabonye barayakiriye gute mu buryo ikoze isubiye ari umuntu asubiramo indirimbo akavuga bati indirimbo yari nziza ariko ibintu yikoreye ari umwanzura bidirimbo ati mwuka byaramwe ibi ni ibiki? Abantu abo mwahuye wenda bumvaga barayakiriye gute? Ni ibintu nshimira Imana cyane. Twiye dukoze indirimbo nahoze mbivugana na producer wanjye akaba nawe manager ariwe yitwa nde itwa Boris. Ndamushimira cyane ahari ari mu mugisha ndetse n'abankoreye video Musinga ndabashimira cyane. Ni ukuvuga nahoze twaza tuvuga ngo ntitwabikekaga, ntabwo twakekaga ko iyi ndirimbo izaba igeze ahigeze, ariko ni ibintu Imana ikora. Twe tubikora nkatwe tukagerageza tukavuga tugerageze tuyigere nziza kuko nta muntu wanga ibintu biri perfect, ariko ibindi ni Imana ibyikorera. Twabonye nyine ikunzwe kuri extent tutabitekerezagaho, bidutera courage gukora n'izindi nyinshi cyane. Twari tuzifite muri studio ariko twagize umwete wo kuzikora vuba cyane, barazibona ku ma platform yacu. Yego, kuri YouTube channel hariho yitwa rya joro, iyi ngiyo ni yawe? Oya, nayo ni ijyanye na Noheli. Cover? Ya, ni ijyanye na Noheli. Ya, twayikoze kuri Noheli, twifuriza abantu badukurikirana badukunda Noheli nziza. Hari yitwa amasezerano yo barayizi cyane, ayo amasezerano. Hari yitwa Yezu wanjye, ariko iyi ngiyi nshya nayo muri popular videos isibi ya mbere zazindi zisigaye mu 2017. Yani Imana ikora, ariko twabonye ko ni intangiriro nziza cita buri munagira igihe cye abantu banabimenye. Hari igihe uyu munsi ukora ikintu ukabona biracyagenda biguru intege, akaba n'igihe umuntu agera ibintu bikikora. Rero igihe kitaragera ntabwo ari uguca, iyo igihe kitaragera ntabwo umuntu agomba gucika intege. You keep on trying, ukarushaho no gusenga, iyo Imana igukerereje iranagutegera. Njyewe indirimbo mu kuyisohora, wenda reka ntangeho n'aga testimony gatoya.
indirimbo yagomba gusohoka mbere duhura n'ikibazo cyuko abantu bakora video bawe n'ikibazo cyuko mashine yabo yapfuye ipfa mu buryo butunguranye nasubiyemo gufata amashusho oya kubga mahirwe nditwasubiyemo ariko byabaye bihagaze igihe kinini birahagarara ndavuga giye nihaye ko mbona kirenze ntangira kubitekereza ndavuga satani yarwanye pe yaturwanyije ariko azatsindwa ikintu cyantunguye nukuvuga nabonye ikintu twatinze kuko mu byukuri hari ikintu uteganya ikintu ukabona si kigenze nko kwabishakaga ariko nasanze ko ari imana yabikoze imana igukerereje iranagutegera ubu ngubu igiye cyari iki niyo mpamvu nshishikariza umuntu wese ari kutureba igiye cyawe gishobora kuba kitaragera ugakora n'ibintu ukabona ntibiri kwemera ariko igiye cyawe kigeze birikora ni automatic komeza uhaguke urabagirane ibyo ukora ni byiza hanyuma Josh kubera iki wahisemo gukora muri iriya style fata indirimbo za gospel kazimba mu buryo ijwi n'umudiho bikaba ari gakondo ariko uri kuririmba indirimbo zo mu misa zo mu kiriziya no monone nazira z'abarukore n'ubundi nkuko nahoze mbivuga n'umwihariko no mwihariko wanje no gukora tradition mu buryo buri traditionnel ni byiza ko umuntu agira umwihariko mu kintu agiyemo ngiye umwihariko wanjye ni traditionnel bitewe nuko nkunda umuco w'abanyarwanda ariko nanone sinabura kuvuga ko mu minsi izaza bazatungurwa no kubona akandi kantu katari traditionnel ameze gute kari ni mvuga sanswe nyine kari kugwimbaza imana kuramya imana ariko bitewe tradition bikaba ari biki ni stili sanswe njya komera nka inana oya nkazo oya nagaragara oya ni stili ni stili n'umuziki gusa style eshaka kuba ari R&B cyangwa zouk ariko amagambo yo nayo guhimbaza imana nubo ni Josh ishimwe cyangwa Josue cyangwa Joshua umusore w'umuhanga kabisa niyo mpamvu nababwiye nti bantu mufite ubukwe afite n'abandi basore baririmbana n'abandi bakobwa harya buriye yo mwahuye nk'inkera mu bamwitwa ishimwe ry'intore nge nitwa ishimwe yego urumva ni ishimwe intore bajye yo yongeremo babakobwa na ba ya ni ishimwe nyine ni intore afite bande iririmba neza kabisa yo muri kuririmba mu bukwe biba biryoshye ariko bigaterwa n'amajwi meza navuga nti komerezaho komeza waguke impano yawe ikomeze ikure cyane ko bimeze neza cyane uracyafite ababyeyi yego mfite mama na papa bakira gute iyi nganzo yo babona umwana wabo kuri televiziyo yasubiyemo indirimbo ari kuririmba ari gucurangira abantu mu bukwe nka papa papa we ntago tubana sinzi feedback yiwe kuko ntago tuvugana cyane ariko mama papa ntago tubana nyine we agaba mu Rwanda yego ariko kuba hari byarahari muherukana ryari kera ndiyukana kera ntinga imyaka 10 uyu munsi harya 20 ntiwayujuje yaruzuye kera imyaka 10 utarahura na papa yahashize igihe ariko njya mwohereza amafoto yarabibonye ko nakuze kandi byanga byakunda n'indirimbo yarazibona gusa nyine ntabwo tuvugana cyane kuko impamvu z'akazi n'ahari ntabwo dukunda kuvugana cyane mubakubwira ko byagenze gute se ambwira ko byagenze bite mama imyaka 10 ni myinshi cyane uya nta bidasanzwe byabaye kandi mu muryango wanyu niwo uri ikinege yandi ikinege nta bidasanzwe ndi kumwe umubyeyi n'undi batabana ariko ni imana yabishatse uko byagenda kose kuri wowe hari igikomere runaka wagize kubera yuko gukura gize imyaka 20 uri ikinege mu muryango noneho papa ugatandukana afite imyaka 10 wowe umwe munsi uri kuza 2021 nubwo uri kuba umusore ugaragara kubyene kose hari igikomere byaguteye mu byukuri ndabishimira imana ko imana itemeye ko ngira igikomere mu buzima imana yamaye abandi babyeyi bambere aba papa kandi nayo yambereye papa
kuzi ko umwana yifuza umubyeyi w'umugabo iruhande akagira icyamukenera iki navuga ngo Imana yarabinkoreye byose ariko ndanashimira mama cyane mama yabaye mama abana papa nta kintu nigeze nago nigeze ngira luck yo kubura papa mu buzima bwanjye ariko bavandimwe bararyoha wenda icyo cyo nicyo bavandimwe bararyoha cyane nkuko nagira navuga ngo mfite sister tuvukana cyangwa brother iyo absence yarabonetse ariko mfite isezerano ko nzababyara abana bakambera abavandimwe Imana izagufasha bizako Imana niyo yomora cita Imana niyo yomora niyo mubyeyi wacu twese nayo yomora ibikomere ntabwo nari nzi ko ari gutyo bimeze kandi wihangane cyane imyaka umaze warihanganye barakomeye niyo myinshi ko wabaye muri secondaire wiga ako ariko kuntu nanabisobanura nge ntago nakoze nge nyine mfite abavandimwe twakuranye baba cousins bari nka ba sister ntago nigeze ngira akantu ko kwihugira ngo nibane kuko iyo mbigira byo byari kuzangira ingaruka ariko nakuranye icyo mvuga urabona nk'umwana wiga nko muri secondaire muri internat nta wiga ikibeho sibyo wanyu mutuye hano Kigali nta mwana utishimira visite ya papa na mama baje kugusura ku ishuri kuri visiting day usibyo nakuba batahuza gahunda ntibaboneke ariko wowe visiting day gera bo mwigana bakaba bari kumwe n'ababyeyi bakagirana urugwiro muri primaire proclamation gufata amanota n'iki ubona harimo ntuze y'ababyeyi kuba hariho haba hari mama wenyine gusa hari cyo avuze mu buzima bwawe kandi niyo umuntu wambwiye kukunda cyane n'iki kundira mama ndamukunda mama mukundira ibintu byinshi mama yabaye intwari nyine kuko kuba mfite ndi umwe ataranshakiyeho undi mugabo ni ibintu bikomeye cyane cyangwa byare nabandi bana yego yarafite ubushobozi bwo kubikora ariko yaremeye agumana nge ntiyashaka abandi bagabo andira njyenyine kandi ntuzi inzira nziza y'agakiza nubahora yimbwira yarambwiye ngo nta wundi murage nagusigiye ntago naguha inzu ntago naguha amafaranga ibyo birarangira wanagenda ukanabisiga ariko yarambwiye ngo uzakurikira Imana uwo murage rero umurage mwiza kandi nawe ubonyemo umugisha buriya umuntu uri mu mana nta kintu yabura mama rero kuri nge ni byose nyine ni byose hanyuma nge rero ku bintu byanye na absence y'umubyeyi nkuko wari ubivuze ngo ku ishuri nge kuva nigana secondaire njya no mu wa mbere mama ntiyigeze nsura narambwiye ati amafaranga yo kunsura yanyoherereza ariko byo gusura umwana ikibeho tekereza ko abandi bana barabasuraga nge nkavuga ni mama ndamwururisha imisozi aze kunsura ikibu bataga bageraga nko mu rugo ivumbi rya barenze ari na ninjoro cyane kuko ni kure ni kure cyane kibeho bwaho ni kure nge nkavuga ati mama wikwigora wowe nyohereza ibiceri mwere dikarika ntizi 2014 ikabiri mbaje je bundi 2018 2014 nibwo watangiye secondaire n'indi mu mbere mubyeyi cyakora kugira ikibeho ntabwo byagusaba itike nibura iri mu kibeho none rekana nakubwire cita narinje kuva nanajyayo njya mu wa mbere najyanye nyine n'umukuze wanjye kuko nawe twagiye kwiganayo twaritegeye turagenda tugerayo nategeshaga nkangahe 2500 kanya hafi 2500 2500 ntumwe twa kugenda turya mu amati no munzira rega ukenera icyo kurya eh visiting day rero mama yari kujya muhagarara nibura nk'ibihumbi 20 yaya arayari ariko kugira ataguhaye nibura nka dimiri cyangwa bitanu mama yampaye ndamushimira umva yarandemeye najyaga muri kantine buri gihe abanzi baranze rega tumuririmbire rero umushumbo teragi mama ngenza muhimbira indirimbo kandi muririmbire tukomerezeho umushumba umushumbu taragirira ibihembo uri mpamya bikwiye ururimi rwawe rugabituze urugero rwawe nzarutora ntacyo mfite nakwitura nkugabiye rurema uwaguhanze guhore hafi aza kurinda amakuba yose ntako bisa
kuvuga urwo wanuye bintera ishema kwitwa uwawe mama. Njye umukunda bigutera ishema ryo gukora cyane kugira ngo azakubona ugaragara ahora abaye utakunda umubyeyi keretse ababyeyi nyine barahari banga bahanda ababyeyi bahanda baba n'ababyeyi baba barabikoreye kuko yaguhandira kose umuntu wakubyaye umuntu abakomeye cyane ngiyewe Josh ababyeyi baba barabikoreye pe ngiye wanjyewe of course yarabikoreye ariko ngiyewe niyatanabikorera ari kumukunda kuko yarambyaye papa sana kuri ko tabana ariko nawe ndamukunda no mubyeyi yarambyaye nubwo bwose atagizemo uruhare mu buzima nyine ngo tubane ambe hafi ariko no mubyeyi no matter what is a parent so rero no ucita se wabyaye se urabyumva cyane cyane yitwa Josh ishimwe ngiye twakoranye ibiganira kenshi turirimbira ndetse twaririmbira n'abantu bari kutureba dukurikije bihe noneho fata gitaa dukurikize agatondo ariko bari bari kureba kuri YouTube channel yawe ya Josh ishimwe barebe ibihangano cyangwa se namara kureba iki kiganiro bibuke kuza kujya kuri Josh ishimwe hariyo nimero tubaye indirwe na 2026 ishimwe Joshua niba ufite aho yandika ndavuga kabiri 0 7 2 1 4 2 3 2 6 nasubiramo rimwe 0 7 8 21 47 3 26 nakubwira nti courage komeza ukore cyane kandi Imana ikomeze gushyigikira Josh amen kan profite mbaherereza indirimbo ntazanya yitwa munsi y'umusara no go profita kuko ubushize nago nayizanye munsi umusaraba umukiza Yesu niyo nifuza rwose guhora mpagaze nibuye ry'igitare rimbere igicucu inkizimagarara mu rugendo rwanjye nibuye ry'igitare rimbere igicucu inkizimagarara urugendo rwanjye uwo musaraba we wabaye ihuriro ry'ukuri n'urukundo ry'Imana ihoraho unyibutsa za nzozi Yakobo yarose umbereye nk'urwego rungeza mu ijuru ndatangaye mukiza ntiwari ukwiriye kungirira iryo bambe nge waguye muye uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanuel Imana uri kumwe natwe ari yewe ari mu mutima ari yewe ari mu mutima ari yewe ari mu mutima yitwa Josh igihe kintu wakubwira abantu bari kukureba rero dusoze by'umwihariko aba hari n'abashyashya bakubonye ubwa mbere ikintu cya mbere nababwira kindi ku mutima ni uko mbashimira ndashimira Cheetah Magic kandi se muzuminge agiye kuvuga ibintu bikomeye agiye gutanga zooming ashobora kuba agiye kurira cyangwa tubigeregere noneho muri kamera ubabwire ndashimira abantu bose bareba
Chita Magic. Magic. Ako chita. Diri ajwi rikore. Uri kuryumva sanga. Ari ajwi ufite ubundi chita hano batamuzi. Chita. Ufite impano kabisa. Santa. Noneho ndabashimira cyane Imana ibaho umugisha kubwo kutwakira iteka ryose hano hantu tubabonera umugisha ukomeye cyane. Abantu badukurikirana Imana ibaho umugisha. Kindi turabashishikariza kubaha Imana kugendera mu bushake bw'Imana. Iby'isi wabigira watunga ugatunganirwa ariko udafite Imana mu buzima bwawe amaherezo ni gutya. Ariko iyo uzi Imana amaherezo uzabona ubugingo buhoraho. Mwisura hirwa ndetse n'ijoro kazaribona. Bana mudukurikiye ndabashishikariza cyane mbinginga kugira ngo mumenye Kristo mu buzima bwanyu ababere umwami n'umukiza mu buzima bwanyu. Icyo nicyo cyakabiri nababwiraga. Cya gatatu abadukurikirana kuri platform dufite ibikorwa byinshi turimo turategura. YouTube channel yacu ni Josh Ishimwe, ugakora share, subscribe mu gihe ibyo ubonyeho bikunyuza umutima. Kindi turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi, murakoze. Chita Magic.